Nimena official muri gahunda y'amakuru agezweho kanukanya tujye guhera ku ino nkuru ifite umutwe ugira uti Nyamasheke Sergeant Minani ukekwaho kurasa umukica abantu batanu yatangiye kuburanishwa. Urukiko rwa gisirikare kuri uyu wa kabiri tariki ya 3 Ukuboza rwatangiye kuburanisha mu ruhame urubanza ruregwamo Sergeant Minani Gervais wo mu ngabo z'u Rwanda ukekwaho kwica arasha abantu batanu. Umushinjacyaha mu rukiko rwa gisirikare yabwiye urukiko ko Sergeant Minani aregwa icyaha cy'ubwicanyi ku bushake, kwica bidategetswe n'umukuru no guhisha no kuzimisha intwaro mu bushake. Ni ibyaha uyu musirikare akekwaho gukorera i Rushyarara ho ni mu murenge wa Karambi ariho uregwa yatangiye kuburanishirizwa. Ni urubanza rwitabiriwe n'abaturage benshi barimo n'abo mu miryango y'abanyakwigendera. Kuwa 13 Ugushyingo nibwo ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwemeje ko bwataye muri yombi uyu musirikare. RDF mu itangazo yasohoye yavuze ko ingabo z'u Rwanda zababajwe n'ibyago byabereye mu kabari ko mu kagari ka Rusharara mu murenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke, aho Sergeant Minani Gervais w'imyaka 39 akekwaho kurasa abantu batanu akabahitana mu rukerera rwo kuwa 13 Ugushyingo 2024. RDF yataye muri yombi ukekwaho icyaha kandi arafata ingamba zikwiye zo kumukurikirana mu nzira z'amategeko. RDF yaboneyeho kwihanganisha imiryango y'abiciwe babo bari mu bihe by'agahinda. Mu masaha ya saa 7 z'ijoro zo kuri uyu umunsi nibwo uriya musirikare yarashe bariya abantu byari nyuma yo gushwana na nyirakabari yari yanywereyemo. Namakuru ugiteza amatwi hano kumena official munyemerere tuyakomereze kuri no nkuru igira iti Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yareze u Rwanda na Perezida Kagame mu rundi rukiko mpuzamahanga. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yareze u Rwanda na Perezida Paul Kagame mu rukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu ibashinja gukorera ibyaha ku butaka bwayo. Biteganyijwe ko urwo rubanza ruzaba kuwa 12 Gashyantare 2025. Ni urubanza rukurikira urwabaye kuwa 26 Nzeri uyu mwaka nyuma y'uko Kongo Kinshasa ireze u Rwanda mu rukiko rw'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba irushinja kugira uruhare mu mutekano muke uri mu majyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyaruguru. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu rubanza rushya yareze u Rwanda n'umukuru w'igihugu ibindi byaha byinshi birimo kuba rumaze ibinyacumi by'imyaka rwishozaho intambara, gusahura imitungo kamere wayo, ihohotera rishingiye ku gitsina ndetse n'ubwicanyi. Minisitiri w'ubutabera wungirije wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Samuel Bemba yavuze ko uru rubanza ari urwa gatatu igihugu cye cyarezemo u Rwanda. Kinshasa mu minsi ishize yatangaje ko iteganya kurega u Rwanda n'umukuru w'igihugu mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa ICC. Ni amakuru ugikurikiye hano Komena Official, nizera ko wamaze kuba ukanda subscribe. Dukomereze ku uri no nkuru igira iti muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ntabwo ibintu byoroshye mu by'ukuri. Imirwano ikaze cyane ikomeje. Ni inkuru ifite umutwe ugira uti muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imirwano ikaze hagati ya M23 na FARDC irakomeje muri Rubero isatira umujyi wa Butembo. Imirwano yongeye kubura muri iki gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 3 Ukuboza 2024 mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagati y'ingabo za leta zishyigikiwe na Wazalendo n'inyeshyamba za M23 zashyigikiwe. Iyi mirwano ivugwa mu duce twinshi two muri teritwari za Masisi na Rubero ndetse no kuri axe ya Kisenge ndetse na Matembo ukurikije amakuru y'ubuyobozi n'abashinzwe umutekano agera kuri Kivu Morning Post. Ni umunsi wa kabiri wikurikiranya w'imirwano mu majyepfo ya Rubero muri iki gitondo nyuma y'imirwano yabaye kuri uyu wa mbere ushize tariki ya 2 Ukuboza 2024 muri iki gihe. Amakuru aturuka muri ako karere avuga ko nyuma y'imirwano ikaze kuri uyu wa mbere kuri uyu wa kabiri mu gitondo indi mirwano ikaze hagati y'inyeshyamba za M23 na FARDC ifatanyije na Wazalendo yongeye gusubukurwa muri Matembe.
Amakuru amwe agera kuri Bwiza dukesha imboni zacu avuga ko M23 yaba yigaruriye ahitwa Arimbogo, mu gihe ava ku ruhande rwa leta avuga ko bitandukanye n'ibivugwa n'abegereye M23. Arimbogo yari ikomeje kugenzurwa na FARDC. Uruhande rwa leta rukomeza no kwigamba ruvuga ko M23 yatakaje abarwanyi bagera kuri 20 mu mirwano yo kuri uyu wa mbere ushize, abandi barakomereka. Ni mu gihe bivuga ko inzira ya Matembe, Hutwe, Katwa, Musige na Kihu hose ubu harimo kugenzurwa n'abarwanyi ba M23. Mu nkengero za Pinga hose M23 ikaba yongeye kuzamura imbaraga muri turiya duce. Aho imirwano yabereye nk'uko imboni zacu zivuga ni hafi na Bitende ku ruhande rw'iburyo, ahandi ni muri village Bihendo, aho bivuga ko aba FDLR batabaye bose bashiriye mu mugezi kuko imirwano yahinduye isura, bakaba barashwe bikomeye. Umuvugizi wa M23 Lawrence Kanyuka yavuze ko kuva saa 10 z'igitondo igisirikare cya leta n'abo gifatanya nabo bagabye ibitero bya rusange mu bice bituwe cyane muri Rubero, Matembe, Kibabi, Kinigi, Bufaransa no mu nkengero zaho, sitibagiwe no gutera ibirindiro bya M23. Dukomeze n'amakuru yacu kuri no nkuru mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Rulindo, aho meya rwose yagize icyo atangaza ati ntabwo dukorera mu itangazamakuru kandi ntitunakoreshwa n'igitutu cyaryo. Meya w'akarere ka Rulindo. Umuyobozi w'akarere ka Rulindo Mukanyirigira Judith yakanye amakuru avuga ko yategetswe kugira Ndagijimana Froduwari wahoze ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo. Umujyanama we asobanura ko yagizwe umujyanama wa komite inyobozi y'akarere hubahirizwa ubusabe bwa komisiyo y'igihugu y'abakozi ba leta yari imaze igihe isaba ko asubizwa mu kazi. Mu kwezi gushize nibwo uyu Ndagijimana yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rumukurikiranyeho icyaha cyo gutanga indonke kugira ngo uwakorewe icyaha yivuguruze mu mvugo yatanze mu butabera, koshya abitabajwe mu mvugo mu butabera no gucura umugambi wo gukora icyaha. Uyu mugabo yatawe muri yombi nyuma y'igisa n'ihangana cyari cyabanje kuba hagati ya komisiyo ishinzwe abakozi ba leta n'ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo batajyaga imbizi ku mwanzuro wo kumusubiza mu kazi. Komisiyo yari yarandikiye Meya Mukanyirigira amabaruwa 3 imusaba gusubiza mu kazi Ndagijimana yavugaga ko yirukanwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ibyo Meya w'akarere ka Rulindo atakozwaga. Ndagijimana Froduwari yatawe muri yombi kandi mu gihe yari amaze igihe gito agizwe umujyanama wa komite nyobozi y'akarere ka Rulindo, ndetse byavuzwe ko akarere kamuhaye izo nshingano nyuma yo kubitegekwa. Umuyobozi ubwo yari mu kiganiro ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru n'ubw'uturere tuyigize bahaye itangazamakuru kuwa mbere tariki ya 2 Ukuboza, yavuze ko nta tegeko ryo gusubiza mu kazi Ndagijimana igeze ahabwa. Yagize ati kuba Ndagijimana yarabaye umujyanama wa meya nyuma agafatwa n'ibintu bibiri dutandukanye gukurikiranwa mu buryo bw'ubugenzacyaha, ubushinjacyaha n'inkiko, tunatandukanye kuba umuntu akurikiranwa mu buryo buri administrative. Icyo kuvuga ko twategetswe kumugira umujyanama wa meya ntabwo ari byo, buriya akarere n'urwego rwigenga. Ati icyo mbizaniye ni nk'uko umuntu wari ukurikiranweho ikosa ryo mu rwego rw'akazi kumusubiza mu baturage, ntabwo byari kuba ari byo. Ati ntabwo ndibwirirwe mbusubiramo kubera ko drone zanyu zarabibahaye, mwabonye amabaruwa atandukanye, ariko ibyo komisiyo y'abakozi ba leta yadusabye twagombaga kubishyira mu bikorwa, bityo twagombaga gushaka undi mwanya w'akazi uri ku rwego ariho, kuko kumumanura mu ntera cyangwa kumuzamura bitemewe.
Meya wa Rulindo yabwiye abanyamakuru ko kuba akarere katarigeze gatanga umucyo ku kibazo cya Ndagijimana bitari ngombwa kuko kudakorera akazi mu itangazamakuru kandi kakaba kadakoreshwa n'igitutu cyaryo. Ati icyakora numva ngo mufite drone, niba arizo zabibahaye ntabwo mbizi, ariko icyo nagira ngo mvugeho ntabwo dukorera mu itangazamakuru nta nubwo dukoreshwa n'igitutu cy'itangazamakuru. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru umugabo wa Gahunde Maurice yavuze ko Ndagijimana Froduard yarakurikiranweho ibyaha bikomeye ku buryo ku nzego z'ubuyobozi batari kwemera ko asubira imbere mu baturage. Ati ntabwo umuyobozi ushinjwa icyaha gikomeye nka kiriya cyo gufata umwana ku ngufu umusubiza imbere y'abaturage ngo najye kubayobora. Ashobora kugira uruhande rumwe akaburana, ariko mu mategeko arengera umurimo ntibikuraho ko ubuyobozi bufata ibyemezo bya disipurine niba aricyo bamukekaho koko. Bitandukanye na Ndagijimana wavugaga ko yagizwe umwere ku cyaha cyo gufata umwana ku ngufu yarakurikiranweho, Guverineri Mugabo wa Gahunde yasobanuye ko atari byo, ko ahubwo uyu mugabo yaburanye ku ifungwa n'ifungurwa by'agateganyo agatanga ingwate yatumye yemererwa kuburana hanze. Yavuze ko iki cyaha nacyo azakiburana. Ngayo nguko rero ni amakuru agezweho rwose muri aka kanya, amakuru tugiye gusoreza kuri ino nkuru igira iti ni inkuru ifite umutwe ugira uti leta ati yagiye gutangizwa igerageza ku kwishyura umugenzi ku rugendo yakoze. Urwego rw'igihugu rushinzwe kugenzura imikorere y'inzego zimwe na zimwe z'imirimo ifitiye igihugu akamaro RURA rwatangaje ko guhera ku itariki ya 4 Ukuboza 2024 hazatangizwa igerageza ry'uburyo bushya bwo kwishyura mu modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange hakurikijwe urugendo umugenzi yakoze, aho kwishyura amafaranga ahwanye n'urugendo cyangwa se linye rwose. Ni ibyatangarijwe mu itangazo RURA yasohoye kuri uyu wa 2 Ukuboza 2024 ivuga ko igeragezwa rizahera ku muhanda wa Nyabugogo Kabuga ndetse n'uwa Downtown Kabuga mbere y'uko bitangira gukurikizwa mu mujyi wa Kigali muri rusange. RURA yatangaje ko umugenzi azajya akoza ikarita y'urugendo ku mashini ya Tap and Go nk'uko bisanzwe akinjira muri bisi, ariko nageraho asohokera yongera akozeho ikarita Tap Out kugira ngo asoze urugendo, bityo yirinde kwishyuzwa amafaranga y'urugendo rwose. Hari itangazo ryerekanye ko amafaranga y'urugendo azajya abarwa, aho umugenzi azajya yishyura amafaranga 182 ku kilometero cya mbere n'icya kabiri, mu gihe ikilometero cya gatatu azajya aba 205, ku cya kane abe 219, ku cya gatanu azajya aba 251, gukomeza kugeza ku birometero 25, aho umugenzi azajya yishyura amafaranga 855. RURA yatanze zimwe mu ngero z'uko abagenzi bazajya bishyura hakurikijwe ingendo zisanzwe zo mu mujyi wa Kigali, aho urugendo Downtown Remera ibirometero 10 igiciro kizaba 388, naho kivuye kuri 307, naho urugendo Downtown Rwandex igiciro kizaba 278, naho kivuye kuri 307. Downtown Kanogo ibirometero 13 igiciro kizaba 205 kivuye kuri 307. Ni mu gihe urugendo rwa Sonatube Prince House igiciro kizaba 182 kivuye kuri 307. Nyabugogo 12 igiciro kizaba 543 kivuye kuri 741. Remera kuri 12 kizaba 205 kivuye kuri 420. Nyabugogo Kabuga kizaba 855 kivuye kuri 741. Muri Gashyantare uyu mwaka ubwo hatangazwaga gahunda yo gutangira kwishyura urugendo umuntu yakoze, aho kwishyura urugendo rwose, Minisitiri Dr Gasore yasobanuye ko kwishyura ibirometero umuntu yagenze ari ikintu gishobora gufasha abagenzi, cyane ko bitegerejwe ko
bategerejweho mu gihe nkunganire yatangwaga yavuyeho. Yashimangiye ko ibiciro bishobora kwiyongera mu by'umwihariko ku bakora ingendo ndende, ariko abakora ingendo ngufi bishobora kugabanyuka. Nangaha dusoreje amakuru twe twabateguriye, nizera ko yabanogeye. Mukomeze mugire ibihe byiza cyane. Bye bye.